Nta byanyu niko mwabaye Kigali ni daje. Ariko Kayuku ndakumva. Ese ubundi ugira ngo iyo uriya mushenzi ataza kunyambura Kanyoni na nubu na nuno munsi se ntabwo yari yakwishyura amafaranga. Ayo mafaranga namuhaye. None se byagenze gute? Umuntu w'umushenzi umuguriza amafaranga yanjye koko ntabwo wari uhari. Nari mpari. Ntiyakubwiye ngo ntabwo arenze iminsi ye. None se ubona azakwishyura? Azayampa. Yakubwiye iminsi ibiri none reba igihe aho kigeze. Azayampa byanze bikunze. Uribuka ko ari amafaranga ariho n'inyongera. Simfite ikimodoka cye kiparitsemo hariya. Ibintu byose uhora bimaze mu nzu ugenda ugurisha kimwe kimwe. Ngaho firigo, ngaho radiyo, televiziyo uragurisha yawe, radiyo uragurisha yawe, firigo uragurisha, warangiza ukazana buriya bupfu ngo ni radiyo na televiziyo. Izi ni intebe zikuye umugabo muri uru rugo. Ibi bintu ndabirambiwe. Tugomba kugurisha uhereye kuri iyi nzu tukagabana ngataha iwacu. Ndacyari muto di. Pfa guvuye aho uko nagukuye iwanyu. Mubwiye ko niyo saha iri ku kaboko ntayo wigeze ukura iwanyu. Amategeko arahari azatugabanya. Uko waje niko uzasubirayo. Ibi ndabihaze ndabirambiwe. Ndacyari muto nzabona undi. Tugenda! Ariko ibikoresho ni ibyanjye ninjye wabyiguriye. Asoni. Ariko ubu ibyo mba mbonye kuko bari. Mama! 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 Bite mwana wa? Ko numva usanzwe? Mama reka nkubwire sibyo? Niki mwana wa? Njye nimubona niyahuye urumva mutazagira ngo hari indi mpamvu. Utaziyahura mwana wanjye. Utaziyahura mwana. Icara mubwire, icara mubwire. Kazi. Ba wicaye mbanze ngusobanurire. Ma uzi ibintu mbonye. Njyewe mbonye papa arimo asomana n'agakobwa dukundana mu kabari urumva. Noneho ndumva. Nahageze. Nahageze mwana wa. Oya wirira. Wirira kibondo cyanjye. Wirira kibondo cyanjye. Humura ndahari kibondo cyanjye. Wirira mwana wanjye. Reka mubwire mama. Mbega kaga. Ma reka mubwire ikintu urumva. Mbonye njye namenye yuko papa asigaye akundana n'undi mugore wari haruguru ufite ikibibi hano gutya ku ruhande. Urumva nawe ngo aramurongora ngo baririrwa. Mbega ishyano ngushije, mbega ishyano. Yewe mfushije mpagaze. Mwana mfushije mpagaze ariko ihangana. Imana irahari kandi iratabara. Ma ni ukuri ndababaye pe, ndababaye mu buzima bwanjye kuva navuka n'ubwa mbere mbabaye. Oya ntukababare. Ntukababare. Njye mama njye sinzi ikintu papa ashaka kuvuga. Ma njye reka nishyire kuryama. Ihangane kibondo, ihangane. Ariko mana papa nzakwica njyewe. Ihangane kibondo cyanjye, ihangane, ihangane. Ihangane akanakumiro. Mugabo aranzarananiwe. Ma yewe mugabo aranzarananiwe. Rero kuriya Yakira abantu neza cyane. Ikibazo nabonye ni ivumbi ryonyine. Ariko nta kibazo rero. Ariko bizaza. Ubundi rero nyine. I love you. Urabizi ko ngukunda se? Uzi ukuntu ngukunda? Nubwo haza abamisi ndarota nkakwibonamo mu nzozi ukaza, mu ntambuko ukaza, wumva uruta amafaranga, uruta ibintu byose. Gusa nanjye ndagukunda cyane. Reka ikibazo ni uko utabona ko ubu turi muri developema. Tuva hariya rero. Tukava muri tagisi twinjira aho ngaho. Gusa ukuntu bakira neza. Ni we mwiza. Ariko uteye neza. Yewe upima abasemera hano bagiye. Yes, niwe Imana yanyeretse ubundi. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Yego. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Mwabuze umuntu wacu? Twamubuze rwose, dore twakakaye wagira ngo iminwa yumye. Gerageze mwihangane gakeya. Abakozi banga barananiye pe. Ya, rero ikintu wakora. Ariko mwihangane gakeya. Turihangana tugeze se boss ku mafaranga yacu koko. Mwihangane gakeya rwose. Twasohokeye hano izi Ikibazo kigiye gukemuka. Serivisi wapi? Ikibazo None ngiye pepa. Ikibazo ngiye kugikemura. Sawa sawa urabukoze. Nuko nibyo nakubwiye. Urukundo rwanjye ntabwo ari rwa rundi rw'abantu. Icyo nabonye kitameze neza gusa ni ivumbi ryonyine nabonye, naho ibindi byose ntacyo. Ariko ivumbi ntacyo bitwaye. Oya, ivumbi se niyo vitamine ukura. Yewe upima. Niko. Abantu bahabari. Upima. Mfite umuntu wanyinjiriye. Uteze kandi. Ako kagabo. Ufite se ibihe bibazo kandi. Ikibazo ni uko avuga rumwe n'umugore wanjye. Yeah. Ndabyibuka akaryama sha. C'est pas possible. Nibyo. Yewe. Nkaryama byubutse mu rugo rwanjye. Mwiriwe mwiriwe. Mwiriwe neza. Abakiriye se? Twategereje ntabwo twabona. Okay, mwihangane gakeya ngiye gukomeza. Nta kibazo. Imvura yanyarutse gusa. Ubundi Rero ariko rero hari ikintu mukuru wacu buriya ajya anenga, maze kubona ko ahantu hose basa nk'abahuriyeho. Ikintu cyitwa serivisi kijyanye na serivisi ntabwo abantu bari bakiyumvamo neza neza. Nk'uko umuntu aratoza ngo bakiriye arabona nta kintu dufite ku meza. Utanca mu ijambo se. Rero rwose sinzi n'aba bakozi banjye bose. Akazi kagiye gupfa. Bagiye kunyicira akazi. Umunsi nagafashe kazambona. Ariko birababaje. Wambaye agashyi ka zahabu. Ingofero yawe ndayikunda. Iyo wambaye ingofero ndabikunda. Ubaye ikizi? Oh chérie, ntabwo nari nzi. Twebwe abana bo mu bami ni uku tubaho. Twebwe tuvuka buriya ba Musinga ba Rudahigwa bariya nabo ni abami bacu. Twebwe turatunga abantu dutunga inka 300. Umva ko tugomba kamenywa. Twarihaye twarihaye. Niko, ese ubundi ukwiye? Bose nagiye muri toilette. Wari wagiye muri toilette? Izi ntoki zawe zirakarabye? Bose zirakarabye, ntuzi ko dufite tugira isuku, dufite ya sabune y'amazi abakozi dukaraba tuvuye muri toilette. Abakiriya bari hano, ninde uri bubakire? Bose ariko kubera ko utunga abakozi bakeya, ari njye ukora akazi njyenyine, niyo mpamvu nakerewe gatoya. Ariko reka ndebe ko nabasereza. Ale genda ubakire. Murafata iki? Grand Mitsingi ikonje. Grand Mitsingi ikonje. Murafata iki? Oranje. Ikonje cyangwa ishyushye? Ikonje. Sawa, rero kuko firigo yacu irakonjesha. Twahuye bogacuka. Ye? Si biracyaho. Njyama babyutse. Wabyutse neza. Kubera ko aryitondeye kariya kagabo kawe mu kintu. Ariko se buriya ntabwo yabyenda. Oya, hari uburyo bikorwa gusa bisaba amafaranga. Bisaba amafaranga kabisa. Bisaba amafaranga. Yego sha, irakonje. Irakonje rwose. Kandi bon appétit. Urakoze cyane sha. Ariko ubutaha mujye mwihuta. Erega abandi bakozi bose yarabirukanye, njyewe hari njyenyine. Okay, sawa, nta kibazo. Mwihangane. Nta kibazo. Sawa. Naho ubundi rero sha, rero buriya nubwo twaje tugasangira icupa rimwe, nakomeje nkureba nkabona ufite utubazo. Naho ubundi ako kagabo karambushabushe wama nkagacakira. Ariko se reka nkubaze, ako kagabo uri kuvuga sibyo? Sinumva nakariko. Si Kanyoni. Kanyoni uriya nuko. Ariko nuko wagiye kwigira imfizi y'akarere bitebye. Kariya kagabo kadafite amenyo, kadafite akabuno, hakunda abagore bagakundira. Ndyamaho kabyutse sha. Ndyamaho kabyutse. Ariko umunsi nagacakiye. Ye? Ariko buriya ntabwo wambonera umunyamategeko. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Akandenganura. Byoroshye, umva, ngenda bafite bize muri Erika, biga i Butare, bafite n'abize Harvard muri Amerika, mu Obama yize. Gusa upfa kuba ufite gutya. Gutya byose mpita mbikemura. Reka babwire rero. Guhenda byo barahenze. Bahera nko ku 800,000, 800, 700, 600, 500. Nibura guhera. Ariko agakemura ikibazo. Akagikemura. Ariko rero mbamubwire, kubera ko wowe n'umuntu wanjye twarabanye rega buriya, sinjya mbyibagirwa, twarabanye. Ushobora kubikemura nkabyigaho, ndamufite inshuti yanjye, nanamubwira akagabanya na 500 buriya nta kibazo yawe. Singiza. Ariko tuganire dusome. Tuganire dusome. Ariko ako kagabo karambushabushe. Cha mureke. Umva rero mubwire. Ariko se ubundi mperuka bavuga ngo abagore nibo bagira inzaratsi. Uwo mugabo ubundi akurusha imbaraga ku buryo ajya kuguca inyuma. Ubone niyaza kuguca imbere. Ikimbabaza ni kimwe, avuga rumwe n'umugore wanjye. Ye? Ahubwo bazanyica. Ubyitondemo neza, hasigare impfu umuntu atamenya n'ahantu ziturutse, bene bakwica bakakurangiza ukabura. Ariko hagati aho wabonye cya gikorwa? Ntakibonye. Kandi cyabaye cyiza. Cyabaye cyiza pe. Cyiza. Ubu dusigaje amafaranga make cyane. Ndumva hasigaye nka miliyoni imwe yonyine. Ni makeya cyane. Ni makeya. Ni make kabisa. Ayo tuzayashaka. Sasa hari ikintu kimwe numvaga twakora. Urugo rwanjye rugiye kuba isibaniro, isirano ry'abantu baza ngo bari gusenga. Niko ntabwo ujya urya iwawe. Ntare tuka. Niko ntabwo urya iwawe. Njye nanga amafaranga hanyuma uzurye. Ubwo uratangiye Imana ikundinde. Uyu ni umudiyakoni yaje kudusengera. Kandi ndakwiyamye. Usenga ibiki se? Okay, noneho reka twe guterana amagambo, ahubwo reka dusenge Imana yo mu ijuru. Usenga ibiki se? Ko ntabwo ushaka ko badusengera. Basengera. Rwacu rugira amahoro. Basengera njyewe. Wewe witwa nde? Munguki? Pastor Rubori. Rubori nyabaki. Rubori. Ni rubori rw'inzuki se nangwa n'inzuki rubori? Byivuze sinzabikuye kuko n'ababyeyi banjye barimize. So nta kwanga kwita nabikubwira. Agomba kuza kudusengera. Uyu ni umuntu ukomeye. Vuga uti ntabwo ari ugusenga ahubwo murasara. Ntabwo dusara muvandi. Muvandi? Ntabwo dusara. Abana b'Imana. Ninjye wita muvandimwe. Twe turi abana b'Imana. We ninjye wita muvandimwe. Umugabo wawe ninjye wita muvandimwe. Kwese turi abavandimwe kuko twajyanye mpana nawe. Urabona ugasanga iyi nzu ari umutiba aho inzuki zigomba kuza. Tugomba gusenga kugira ngo tugire amahoro mu rugo rwacu. Ntuzongere kubonana. Ntuzongere kugaruka ndakubwiye. Ariko wowe inzu se ni yaso ni ya nyoko? Ni yaso. Yaso? Ni yaso. So wahe? Imana. Uretse gato, reka mbanze nsenge ngo mwizeye ko hari icyo Imana iri bukore. Iyi nzu bakubwiye ko ari Nimara gusenga ndahita ngenda. Aho inzuki zigomba kuza zikanda. Uramutse wemeye. Nemera iki? Umutima wawe ukaba umutiba. Agakizwa. Ndabiyamika. Kamenya Imana. Nkaza nkarikamo. Ngo? Imana ikarikamo. Ayo masengesho yawe uyajyane hanze. Reka tubanze dusenge. Reka tubanze tugusengere. Mana Data nyagora ku ngoma. Amena. Nongeye kugushima no kuguhimbaza. Amen, amen. Nsengera umukozi wawe mu Amen. izina rya Yesu Kristo, Mana. Isaka kuri. Noneho ibintu birakomeye. Uzongere mwanjye turamwe uzambona uriya uri kujya gusaba ninda guturitsa uzanganye. Hangane muvandimwe. Niko nuko mubanye. Nuko tubanye nta kundi. Mbega amahiri, mbega amahiri, ndakubiswe ariko. Ni ukwihangana, nta kundi byagenda. Reka ngende. Yewe, ihangane, ihangane, ihangane. Atansanga yewe, uramuke nawe, wihangane kandi atagira ngo. Ihangane, ihangane.